Ubu Imana ikwibukije ibyo yagukoreye wabyitwaramo gute? Niba umuririmbyi yaruzuye umwuka avuga ngo benshi twanganaga barangije urwabo, ariko njyewe ndacyahumeka umwuka w'abazima. Nyemerera iyi nkuru ntigucike. Uko umugabo umwe yitwaga Dawidi yibuka imirimo myiza Imana yamukoreye, yibuka uburyo Imana yamurinze idubu, yibuka uburyo Imana yamurinze intare mu ishyamba, yibuka uburyo Imana yamurinze Pawulo washakaga kumwica, yibuka uburyo Imana yamurinze Umufilisitiya yitwaga Goliyati, yibuka Dawidi arabyibuka yicaye iwe, amaze kubyibuka arahaguruka atambira Imana. Nawe uyu munsi wa none watambira Imana wibutse imirimo myiza yagukoreye. Nimba wibuka ko benshi mwanganaga barangije urwabo, benshi mwanganaga batagihumeka umwuka w'abazima, hari icyo nawe wabwira Imana, hari icyo wayikorera. Dawidi amaze kubyibuka arahaguruka, Dawidi atambira Imana, akomeza aratamba. Ariko nawe ndakwinginze kugira ngo niba hari icyo wibuka Imana yagukoreye, niba wumva ko hari ikintu Imana yagukoreye, ndakwinginze kugira ngo uzagire icyo uyikorera. Igihe kimwe nuko umugabo Daniyeli bamujugunyira intare, si uko izo ntare mwami zari zibuze ubwamutamira, ariko Mana warahabaye wigaragaje nk'Imana. Saduraka, Meshaki, Abedenego bajugunywa mu itanura ry'umuriro. Data, inkuru zabo turazumva twumva ziratunejeje, twumva natwe wazaza twazagira iherezo ryiza nk'iryabo. Turagushimiye Imana. Turibuka imirimo myiza wagiye udukorera, turibuka ibintu byinshi wagiye ubanamo natwe, tukumva umunezero wuzuye umutima. Ariko Nyagasani nyagora ku ngoma, amaherezo uyu mwana w'umuntu ni uko agira gutya agahindukira akakwitura inabi, akakwitura kutagendera mu nzira zawe. Ariko ndakwinginze kugira ngo uzajye uhora utubabarira. Nuko umuririmbyi yuzura umwuka aravuga ngo njye ndi imbere yawe ndi umwana muto, ngo ariko ngo icyo nkwiriye ni ugufashwa rwose. Turakwinginze kugira ngo ukomeze udufashe kandi ukomeze uturindire mu buntu bwawe Mana. Tukweretse buri umwe umwe wese uri mu bitaro, uri mu mavuriro atandukanye, Nyagasani nyabera ku ngoma, murinde kandi umurengere. Rinda abarwaye indwara zidakira. Ni wowe muganga dufite, ni wowe dogiteri dufite ukomeye. Twemerere uturindire mu buntu bwawe. Ineza n'ubuntu bikomeze isakare ku isi hose. Amajambo nk'aya mwami azajya abaye umugisha. Umwanya nk'uyu umuntu aba afashe inyungu ku ngoma uzajye umwibukiraho. Uzajye ufata umwanya wibuke umuntu ugufasha akanya ko kuvuga ijambo ryawe, ko kumva uvuga ibyahumetswe nawe nyagora ku ngoma. Nubwo yabasha gutsindwa n'urugendo, ariko umwami uzagira icyo umwibukiraho. Nubwo turi mu isi ibiturushya n'ibitugora n'ibitunaniza mwami bitazabura, ariko ndakwinginze ngo tuzagire iherezo ryiza ry'abakiranutsi. Twemerere ubane natwe, uzaza kujyana itorero ryawe Data, natwe ntituzasigare. Hari umwami wa kera, yari umugwaneza, ari kuri Noheli areba umutindi, yaratoraguraga udukwi ku kwezi, haleluya, n'imbeho yari nyinshi, yendaga no kumwica. Yaratoraguraga udukwi ku kwezi, imbeho yari nyinshi, yendaga no kumwica. Nuko abaza umwambari Umuhungu muto baturiya mutindi, uzi iwabo mbese? Undi aramubwira ati bati yenda hazi, aba mu kirorero cyo hirya y'umusozi. Undi nawe aramubwira ati bati yenda hazi, aba mu kirorero cyo hirya y'umusozi. Tugiye gusenga Imana, niba wumva hari aho Imana yagukuye, hari icyo Imana yagukoreye, niba wumva hari icyo Imana yakugiriyeho neza, ndakwinginze kugira ngo ufate umwanya nawe uyisabe imbabazi. Saba imbabazi icyicaye ku ntebe y'imbabazi, isaba imbabazi igihe cyaba ari iki ngiki. Muri irindwi z'umwuka aravuga ngo yari ukiranuka mu b'isi hose, ariko ngo ageze aha atanga ubugingo bwe. Wakubwira ngo utange ubwawe byagorana, ariko ngo yari ukiranuka mu b'isi hose, ageze aha atanga ubugingo bwe. Imana itugirire neza, Imana iradukunda. Nta bya none nta bizaza byazantanya na Yesu, nta bya none nta bya none nta bizaza byazantanya na Yesu. Nta kubaho nta n'urupfu nta n'abadayimoni, nshira ubwoba nshira ubute, nyuma nzatabaruka, nshira ubwoba nshira ubwoba nshira ubute, nyuma nzatabaruka. Mukunzi mwiza kera yaramfiriye, yafatishije umugozi ari rwo rukundo rwiza, ngoyi izo ngoyi ze zanteye kuba imbata ye rwose, nshira ubwoba nshira ubute, nyuma nzatabaruka, nshira ubwoba nshira ubwoba yemwe nshira ubute, nyuma nzatabaruka. Mana, tuvuze byinshi ku ijambo ryawe, tuvuze byinshi ku neza yawe, tuvuze byinshi ku buryo utugirira neza bukira bugacya, tuvuze byinshi Mwami nyaguhora ku ngoma. Aya masaha rero dukomeje kuba imbere yawe, turakwinginze kugira ngo ukomeze ubane natwe. Muri imbyuzo umwuka wanga umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana, ugakomanga urugi ushaka kureba Imana. Aya masaha rero turakwinginze kugira ngo umutima wacu ukomange urugi ushaka kukureba, we kureba ibidafite umumaro Mwami, ahubwo urebe intsinzi yawe. Turakwinginze rero ukomeze ubane natwe. none n'iteka ryose. Amen.